Se mugabo, twagiye gusura Didiye mugenzi wawe, ntabwo uzi ko muhuje ikibazo? Didiye? Didiye harya, yego disi, wa mugabo badusiramuriye rimwe, yego. Wa mugabo wacu. Ngameza k'akabando kanjye ngire tugiye ndebe ko nagerayo, iyo ntebe yisubize mu nzu. Ahubwo se tugiye. Ese uranywa karya? Yewe data! Iki se ko? Sinzi, akantu gakomye. Mfasha gutya, mfasha gutya we, wireba aho usinye akadodo k'ikabutura mwana hano. Shamu, ibintu bizakira bingejeje kure. Kadodo. Kose Didiye ko yava kumubona asohoka, mama barukuye ibiho rimwe. Kukuruta? Ariko njyaho igihe yizo wanjye, ariko njyewe Umva ye. nari nambaye. Nize se ubwo kurusha? Njyewe? Wowe. Zabaze ngiye natashye narameze neza none no kubimenya. Keka wowe wagendaga ubwira abantu bose. Reka da. Ntabwo sinabyo. Sinjya nkumenye. Sanga harira ga. Ayiwewe, ko numva ari akasa mutwe mwa bagabo mwe, ibi bintu koko nishoyemo, ariko njye sinakwirenganya, ni ikigori cyo hambere ahangaha nteye. Ese mada, natuzi ngo unyihere ninywere? Cyangwa nawe mbere nka kimwe cya mbere? Yego, ibintu we bisa n'ibishyushye. Ntabwo ashyushye. Mama, amakuru yari yeriwe ngo we asanga yarakize. Yeri se we kandi? N'umugabo mugenzi wanjye twisiramurije rimwe. Nyifite rwa rugore rwa mbere. Ariko se wakabaye woza ibyo bintu? Kumbe. Ubyoza n'iri zuba rirandambiye. Ngwino, ngwino mpagurutse njyane hariya ku dushogori, ngwino se ororo o mpagurutse neza, ariko ubu cyakoze wowe imbe nawe da uruta rwa rugore rwa mbere ahangaha, rumwe rwijyanye ngo kiri hano, kiri hanze niryamiye. Ihangane rwose. Rekura, ndekura, igendere. O. Ariko wamereje ingufurira, wamereje ingufuri we, birandiye we, mereza ingufuri nkozeho we. Ubanza uyikoze mu tuzi nawe rero rwose ubona ko atari mwebwe koko, uyikoze mu tuzi umereze hano. Naho nkozaho kandi, genda, genda, ntabwo nakozaho ureba, iyo ukozeho ntabwo bikira. Ese none ninde uri gukomanga? Genda urebe abantu bari gukomanga, genda ukingure hariya. Yego ye, yewe mwiriwe ye, ndi turi aho n'uburwayi, turi aho n'uburwayi ye. Uwo ni madamu wanjye wimwita agakobwa Anje, cya kigore se sha, uzi ko buhiga cyaje kinkira gitutu ngo njye kwisiramuza, cyaraje tumaze kabiri mu buriri, nta kintu nyikorera kita kivumbura ngo kigiye gushaka abandi. Cyangwa se niwe wari wakujyanye? Cyangwa ngwino, nicyo cyari cyanjye se, sibyo nakibwiraga cyicarira hano ku dushogori dufatanye uyu mubabaro. Yabonye bararukase barumaze aravuga ngo. Mwiriwe, urahoriye? Njye usanze ndimo nkozaho ingufuri. Ubona koko bararumye. Mbona iyicarire hano. Njye se shaho? Ca bugufi. Nanjye ni uguhirima. Nawe seriyeri we, kugira ngo nguki mada. Ntabwo Oya, nakwicara mu saro rwose, ubu bushyuhe. Ahantu hari akayaga. Ntawe koko n'ubu burwayi bwacu koko. Gahuhaho, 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 gahoro, gahoro. Njye ipantaro narayiciye do. Warayiciye wowe? Yego komanda. Ko banza barakugiriye nano. Baramomote uriya muganga ngo ni Olivier, aragapfa, ni urugome kubi. Ariko na kiriya kigore rero ateriyeri rero, njyewe nakibwiye ati ko twari dusanzwe tubikora ngo biguntwaye iki? Oya, ngo tugiyeyo, ngo uko ngo ngiyeyo, ngo nibwo twari tubikora, ngo nibwo byaba biryoshye kurusha umuhambi. Ahubwo se ubona ko nyine inzu zacu zegeranye? Urumva numvaga agisakuza asakuza ngo urabona ntizi ngiwe, ariko ngewe wanjye yanjyanye, ariko umva. Cyarambwiye ngo cyaje kikureba ngo wari ugaramye ngo Nari ngo wambaye ngo ikanzu, nibyo? Nta kanzu nigeze yambara, barambeshyera. Cyarambwiye ngo wari wambaye ikanzu ugaramye. Kanzu yambaye erega, waba umwuka ukambara ikanzu koko Didi? Ngize ngo Wese ko utayambaye ntabwo bakugiriye. Uko N'ibyo ni amagambo y'abagore, ariko abagore wambaye ikanzu ahubwo rata nanjye nayikeba ino nuzi. Wenda ndabona babikoze neza, none se Mbese mada weri yera ari uko akugenzara? Ndamugenza nese ibihe byakira. Iyo uriya rugore rwaranjyanye umuvuna muheto hadashije n'iminsi ingahe ngo ruragiye. Ariko uyu mugore nanjye niyo mpamvu nzamuha amahirwe kandi rwose wemeye kuza tukabana muri ibi bibazo. None ubu nta kintu murakora muri ino minsi? Ninde mwagikora? Ingufuri mba ndimo ngira. Hai hatati ikintu Ni kizakira. muri aho se? Eh? Muri aho. Ndabara cya kigabo kizakira buriya, ko mbona iki cyombo. Yewe se nge nzanira Didi, nzanira kutuzi ariko bizagorana. Byarangije kugorana nawe uko umuntu yakoramo na kanseri. Papa. Ororororo riye riye riwe. Hmm? Riye riye. Wageze ukicara ahangaha. Ego umusonga we naya ni cyarusoka ni ukuri kw'Imana. Orororororororo riye riye. Ntamugize hano ruguru ndabona. Kira kudushogore nyine mada. Gira Uko biri kose uruta uwa mbere. Umwanzi arakabura umugore, umugore arakabura umwanzi. Umwanzi arakabura umugore. Umwanzi. Ariko umwanzi arakabura umugore. Wa mugore ntacyo yari atwaye Didi. Ndetse nakwitura phone ma. Ubwo nawe byamaze kabiri nta kintu ukora nyine, abatsindagiye. Ntabwo mushaka gutanga. Ariko ndabona nawe umugabo wawe yaranegekaye mada. Yaranegekaye. Nde wanegekaye madamu Didi? Akira agasenda, yakira agasenda, burya ngo agasenda. Didi nawe rwose uzi ko kunyakirije insenda ngaho. Kakagira icyo gakora. Agasenda. Cyane cyane. Ariko numva Ukarya bavuga mutoryo. Numva banga ugatera nyine ari ntuza. Iyi gatera nyine ibintu by'ipatosi nyine kuri iyi ngingo yacu. By'ipatosi. Ibintu by'ipatosi nyine. Mba rero nzagira. Reka nkubwire, sibyo? Genda nimugoroba ntabwo utekera ibiryo, sibyo? Ko nangiye kubivuga se. Ugateka ukarya atabizi nijoro rwose ibi ntabwo umenya uko bigenza. Kandi narakira. N'ubu nudakina nukoma gutinya tuzabigenza gute? We ntabwo indodo ziravamo se? Batangiye kuva amaraso. Ariko se ubu ibi ni ibiki? Siriya umugore wa mbere. Nta namwe rwavamo. Njyewe hamaze kuvamo ebyiri kandi harimo 27. Wowe hamaze kuvamo zingahe mbese? Mu imbazi zimaze kuvamo ngenda ndakeka wenda bakaba ahubwo. Oh, narahaciye mba mahuwa. Papa. Oh. Niko. Reka Didi, nari nje kureba uko umeze rero, urumva reka dusubire mu rugo aho ndi Ni ukuri mubaye mukoze iyi nama cyangwa uhe n'akandi. Oya. Ariko ugenda ugika nkako niwumva bikora ejo uzagaruka ngo akandi. Ntacyo. Ye reka mada reka mwigize, reka murenze irembo. Barenze irembo nta kibazo. Cyangwa barenze irembo wowe. Yese ntareka kukwiyemera wa muntu we, urabona badakurura nk'umusaza. Njye se simfite uwanjye, nanjye arankurura, nanjye mfite uwanjye, nanjye muha akanya aza nkurura. Hagarara, nkurura. Urabasha guhaguruka? Nandekure gutya biba bibaye ngewe sinjya. Urabasha guhaguruka bakugumiye aho Ese wowe? kuba ko ndara wambaye n'ibintu by'ibifime wowe biba byagenze bite? Oya we mu kigo ry'ise ko ni imikasi Ariko yakugize wanjye ikigoryi. biragenda. Yewe. Ariko ngewe uko biri kose, yewe madamu, ngewe uko biri kose ntabwo meze nk'umugabo, ariko bareke hari igihe tuzakira sa. Ibi bivugisha byose Cyave bazaba. nkwereke cyangwa se Ako namushimye mwe yambaye ikanzu. cyangwa se kubita. Ororororororo. Reka sijya mvuga. Didi, Orororo ye. reka tugende. Sha nimugende ni ukuri murakoze. Nzagusaba icyumweru gitaha. Ye murwara ubukire kandi. Yego ye. Ye madamu. Ese chéri bari abantu n'abaheye. Uriya mugabo rero twasiramuriwe mu gihe kimwe. Igihe kimwe. Iyi twasiramuriwe mu gihe kimwe. Uriya n'umugore we. Nabonye afite akagore keza da. Ye? Nabonye afite umugore Eh, mwiza. afite umugore mwiza ngize ngo ugiye kuvuga ngo afite akagabo keza. Orororo. None se ubundi twigire mu nzu se? Mu nzu se. Ariko nta n'ikibazo nari bugorobye. Zana iyo ngufuri, isubize ko ari iy'indengera yo nagizemo umugore wanjye. Uri wowe. He? Ngufuri nyine.